nkimara kubona Imana itangira gufunga insengero nagize umwete ndasenga mbaza Imana ngo se Mana ni ukubera iki ibintu bigenze gutya. Mana irambwira ngo abantu biyambitse ishusho ntago ari bose nshuti yanjye, ntago ari bose. Bakunda vuga ngo umukobwa umwe umwe agatukisha bose, sibyo? Ntago ari bose. Ngiye kubona mbona abantu baba pastor cyangwa se aba bishop cyangwa se abashumba bihaye amatitire ngo yo gukoresha za deliverance. Imana inyereka ahantu umubiro, inyereka ibintu biberamo, harimo n'abafite uburiri nshuti yanjye. Inyereka ibintu biberamo aho ngaho, irambwira ngo nta kindi baranyimuye ahubwo bo baragaburira imibiri yabo. Bikumva neza. Ngiriye ko mbona abagore bacu bo barata. Mana irambwira ngo yagiye batumaho intumwa nyinshi ngo zigende zigira gute zibaburire, ariko abenshi ntibumva. Ndetse bamwe bagerageza no guhagarika bamwe bavugaga iby'Imana, babima ijambo ahubwo bashyira imbere abo bahuje imikorere. Imana irambwira ngo mbabwire ngo nakataraza kagiye kuza kuri ku bantu nk'abo ngabo bagiye bakora ayo mabi. Bamwe bagiye kugenda babura ubugabo bwabo, abandi bagiye guhura n'ibya ngo mwagiye mubikora kenshi mukajya mugira ngo Uwiteka azagira gute azabihorera, ariko Uwiteka abonye akamenyera, abonye ibyo mukora aje gucukumbura ibyanyu. Niko seruna niko ese uriyibagije nawe uriyibagije twatuyira twawe ningo z'abantu useseramo uri no etaya bne draya tutane eta uriyibagije nawe Imana igutwikurure. Waratwikuruwe nyamara abantu bamwe barabyumva abandi barongera ntibabyumva, ariko se ngo Imana igutwikurure kugaragaza uwo uriwe, igutwikurure kuki uri gushaka gutwikurura abanyamasengesho cyane. Ngo Imana izi gutwikurure, Yesu Imana izi gutwikurure n'abagore b'abandi uri muragira gute izi gutwikurure nana kutaya bne raya tutaye neta izi gutwikurure. Garagaze abagore uri gutera amada kandi bakitirirwa abagabo babo kandi abana atari ababo. Izi gutwikurure yawe runa, izi gutwikurure no etaya bne raya tutaye netando. Ntukomeza gukora ayo mafuti, Uwiteka nengaje kugutwikurura. Kandi koko agiye kuzana ibihamya n'ibimenyetso na za dineri zigira gute zipimwe. Irongera impa message y'umuntu ugiye gutaha. Imana idutabare. Amen. Ni umuntu wagize umumaro mu gihe cye kandi n'Isirayeli cyafite umumaro. Imana irambwira ngo uyu muntu ntago Imana ishaka umuhomba, afite uburwayi agendana muri we. Ikimenyetso kindi Imana yampaye, yambwiye ngo muri iyi minsi uri murabyimbina kumutangaza oya uri murabyimbina bitewe n'icyubahiro cyawe n'ukuri, ntago ari ngombwa ngo uri muragera hindika byimbi kongera ikagira gute ikabyimba nyine biragenda bihana. Ntakimenyetso Imana yampaye, yambwiye ngo rero uri mu bantu bagiye gutaha. Yambwiye ngo kuko hari ibyo wakoze Imana ibihagararaho. Imana irambwira ngo nkubwire ngo ushaka umunyamasengesho wiyeze, kuko uri mu bantu Imana yagize gute yemereye ijuru. Imana itugirire neza. Ukunda kwambara marinette, ibyo urabizi neza muri korari runaka muri ADP kabaye. Imana yakugiriye neza iguha kamera, yaguha abanyamakuru batari batari bane, ndetse insengero zose zo mu Rwanda ugerayo. Ariko mwabaye mute ngo urabikora nka kwihorera ukagira ngo mpanywe nawe. Niko Uwiteka avuze, nta kibazo nakubwiye ngo ugende, nta kintu bintwaye rwose. Ibyo ngibyo uri murabikora ikakwihorera ukagira ngo Uwiteka agize gute ahanywe nawe rwose, kubera ko wabesheye pasiteri runaka, wabesheye mama pasiteri runaka, wabesheye umuvuga butumwa runaka, ibintu biraguhiye. Ariko umva nkubwiza ukuri, hari ibintu bitagira gute bidahira kimwe. Abwiye ngo mbwira abantu ngo strategy ya Satani ni ukugira ngo imbaraga z'abera zigire gute zimenagurwa. Imana ishimwe. Imana imbwira ko uyu mudamu w'umunyamasengesho se ufite icyumba bita Grace, Imana irambwira ngo nakangwa cyangwa se ntiyumve nibiri kuvugwa, ahubwo yambara imbaraga kuko Imana imuhagurukije mu gihe gisa nk'iki ngiki.
hari abakozi ba satani bashinzwe kujya gucukumbura intege nkeya za runaka nabivuze nkitangira kugira ngo baze bagire gute bakubite intege cyangwa se bagukubite hasi ucogore. Imana yambwiye ngo ntuze kwita kuri ibi bintu cyangwa se cyane ko amakuru ngo warugize gute waruna yafite, ariko Imana irambwira ngo namwe mwatambaye umwambaro w'urugamba. Ninde? Yemwe mwabanyamakuru, ndababaza nanjye nibaza nawe mwese murimo, ninde? Kandi abenshi muri n'abanyamasengesho sha umva ikibabaje, viyuzi zitumye koko izina ry'Imana ritukwa. Haleluya. Kalasisike Viyuzi zitumye izina ry'Imana rijyaho igitutsi ku bwanyu. Ni gute wowe wamenye Imana, wowe uri umunyamasengesho, Imana ikugira neza iguhaye kamera, uri gushaka intege nkeya za mwene wanyu w'umunyamasengesho? Ngo ni iki gitumye muri gushaka intege nkeya za bene wanyu? Ese ubu ni ngombwa koko? Ni ngombwa ko Kirere umwamamaza? Ni kubera iki? Naho mwahuje imbaraga, ni kubera iki? Imana yabagira neza we Garase we, Imana iraguhamagaye mu gihe gisa nk'iki ngiki. Ntucike intege kubw'imbaraga za Eliminate zahuje, kubw'abanyabwenge b'isi bahuje umutima. Uri ntucike intege, Uwiteka ubiri hejuru abirushije imbaraga. Amen. Imana ishimwe. Imana irongera impa message. Kanizere kumeze neza kandi uri amahoro nshuti muvandimwe ukunda ibiganiro byacu kandi ugakunda ibiganiro byose bica ku Musaraba TV. Ari neza y'Imana nibaye naye kandi umugisha w'Imana ukomeho ndetse n'abawe bose. Mu bice bitandukanye uhereyemo byose, amajyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba ndetse n'uburengera bwaryo, mwese ndabasuje kandi bahaye ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Aho muri nizeye ko mwaramutse neza cyangwa se mwiriwe neza bitewe n'amasaha mugezemo kuri uyu munsi. Natwe tumeze neza, murabyumva, turashima Imana kandi tubona ikomeje kugenda ikora imirimo n'ibitangaza tuva mu bwiza tujya mu wundi. Komera rero nawe ushobora kuba wihebye, ufite intambara zitandukanye, ufite igeragezo, ariko humura, Imana iracyakora imirimo n'ibitangaza. Uko uri uyu munsi biruta ejo hashize, kandi ejo hazaza bizaba bimeze neza cyane. Icyambere no kugirira Imana icyizere. Ngize umugisha wo kongera kubona na Claire ni umubyeyi Imana ihamagaye kandi iri kugenda ikoresha imirimo y'ubutwari muri no minsi cyane, imunyuzamo ibintu bitandukanye, ariko kandi mu by'imunyuzamo mu minsi mike tubibonesha amaso. Hashimwe Yesu wamuhamagaye. Ngize umugisha wo kwicara nawe kuri kamera, reka muhe ikaze kandi namwakire. Claire ndagusuje mu izina rya Yesu. Ndabashuje nanjye mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana nabane namwe. Haleluya. Amen. Umeze neza? Ndashima Kristo ubuntu bw'Imana. Urabona ko bugize gute butumye twongera tugahura. Yego. Navuga ngo nabumva popire mu izina rya Yesu. Bya byose nabo bakwikirije. Makuki Miss Claire? Turaho turakomeye. Mu majyepfo mumeze neza. Imana birakoreka. Mu majyepfo turaho. Turacyabona ineza y'Imana. Kiganza cy'Imana kituriho. Haleluya. Ntabwo Uwiteka arimo aratureka. Wa nazabare. Nubwo ibiruhije birahari, bikomeye birahari, ariko Uwiteka afite ukuntu arimo ararinda abera b'Imana. Yego. Imana ishimwe. Imana ihabwe icyubahiro. Mu bugingo bimeze bite? Bugingo biraho. Yesu akomeje kutwimana. Ibishaka kudukuramo, bishaka bigenda biturya insata burenge birahari, ariko dushobozwa na byose na Kristo uri muraduha imbaraga. Imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro. Amen. Cyane ko ijambo rivuga ngo nta kizabuza ibigeragezo kubaho, ngo cyakora cyo ubizana no uzabona ishyano. Ariko abakristo b'iminsi turi gutinya ibigeragezo. Kanaye nishiremo. Rega Nepo, niba ari ikintu kiryana n'ikigeragezo, niba ari ikintu kirusha kugira ngo uzace mu iryo shuri neza urirangiza amahoro, nkubwiza ukuri
ikigeragezo utabanyemo n'Imana ni hahandi usanga wateshutse, ariko iyo ukinyuze muri kumwe n'imbaraga z'Uwiteka ugicamo neza nta mwotsi ugucumbyeho, kubera ko Imana iri kumwe nawe. Rero abantu benshi urumva iyo bahuye n'ibigeragezo ashaka kugira ngo yirwanire kugira ngo agisohokemo, uri kumva neza, cyangwa se agashaka guhita ataruka ngo agere Kanani, kandi hari aho yakagombye kugira gute kubanza guca muri ubwo butayu. Mu butayu wabwirirwamo, mu butayu wakubitirwamo, mu butayu wahuriramo n'amarozi, mu butayu indwara zaba nyinshi, Imana ishimwe. Ariko harimo abantu bashaka kugira ngo bahite bataruka batabanje kugira gute guca mu butayu, bagashaka kuvuga ngo bahite birwanirira kugira ngo bahite basingira, ariko uwitonda akanyura mu butayu neza, haleluya, akabucamo nta mwotsi umucumbyeho, akabucamo ahagaze agacamo neza gitware, akivugira imbaraga z'Imana, akigendana n'Uwiteka, agiye kugera Kanani neza, kandi nta kindi kibazo kigize gute kibayo. Nabwira umuntu wese rero urimo uranyura mu bigeragezo, urimo uranyura mu butayu, ngo nakomere n'iyihangane. N'abatubanjirije babuciyemo, murabizi neza, Saduraka na Meshaka na Abedenego uko byagenze, haleluya. Ariko barahagaze bahamya Imana yabo. Muri kiriya gihugu bantu bakoraga ibyaha nk'abanywa fanta bariko nivuge cyangwa nk'abanywa icyaha, ariko bo baravuga ngo uko byagenda kose, haleluya, ntago tuzikuraho ubumana, Imana ishimwe. Baravuga ngo yewe wa mwami uriho, haleluya, nubwo aka kanya Uwiteka ataza ngo adutabare, ariko uko biri kose, haleluya, bagakuramya kiriya kigirwamana, kandi bari bafite umugisha cyangwa se bari bafite igikundiro ku mwami, Imana ishimwe. Mboneraho mbwira abanyamasengesho Uwiteka yagurukije muri iyi minsi ya none nka Kirere cyangwa se n'abandi, Imana ishimwe. Yesu akagukubita igikundiro, akagukubita ubwiza, ukabona abantu baje ari benshi bakugana, harimo abasore, harimo abagabo, yewe ntuze kugira ngo nubundi bwiza busanzwe. Ni igikundiro Kristo agutije, gihagararemo neza, ugikoremo ibyo gukiranuka. Nkuko bano bagabo bahagaze bakavuga ngo uko byagenda kose ntago tuzaramya ibigirwamana, haleluya, nubwo byakomera, kandi umwami yarabakunze, kuko yageze hari n'abahenda ati yemwe mwabagabo mwe, yemwe mwa Saduraka na Meshaka na Abedenego, mwambabarira ubwo abandi bubamye bagakubita hasi n'umutwe, mwebwe muce bugufi gakeya, haleluya, nimukore nk'ibyo bakora. Ariko barangije bagira gute baramuhakanira. Niko bivuze rero, reka kujya gushyushya inkuru y'umuturanyi, sibyo, kugira ngo uze kugira ngo ntubikora ngo urabona amara biragenda, oya, hagarara neza, haleluya, nihaze kugira ikintu kiza kugira gute kuguteshuka, kuko Uwiteka ari kuza guhemba abantu bagize gute bahagaze neza. Bivuze iki rero? Ibigeragezo ntibigukure ku Mana yawe, yego, intambara n'uburwayi ntibigukure kuki ku Mana yawe. Vuga Imana yawe uko yaguhamagaye, icyo gikundiro Kristo aguhaye ntigitume uzaniraho ubwibone, ahubwo uhagarare neza, kuko Uwiteka aje guhemba. Oya, wikwirukanka ugira ngo uhite ugenda ujye muri Kanani. Mbere yo kujyayo hari ibyo ugiye kubanza kugira gute kunyuramo, topi ene etando bene edra. Imana ishimwe, reka kugenda uko ushaka, yoborwa na Mwuka Wera, haleluya, kandi niwemerera Uwiteka akaza akagendana nawe, ugiye kubicamo neza. Ni uburwayi, ni intambara, ni ibirushya, Uwiteka muri kumwe. Imana nagwa Uwiteka, hoya nagashaka ingabo nyinshi ngo zikugende, ahubwo urimo uremera kugira ngo ugende uko Uwiteka ashaka. Niba ariko bimeze, Imana irabizi ko waburaye, irabizi ko wabuze amafaranga yo kwishyura inzu. Uwiteka arabizi neza ko abana babuze amafaranga y'ishuri, arabizi, yagucishije mu iryo shuri azi kuzarinyuramo neza, haleluya, azi kuzaritambukamo neza nta gutegwa. Imana ishimwe. Ese ugira ngo Uwiteka aducisha mu ishuri atabizi? Arabizi urwo rugo rwawe ko harimo intambara, haleluya, arabizi neza ko zihari. None iryo shuri se kushaka kujya kwirwanirira, oya, hagarara neza. Uwiteka aza kwambutse akugeze Kanani neza amahoro, nta mwotsi ugucumbyeho. Imana iduhanana umugisha. Nuko nari ndimo ndabasuhuza, yego, nuko wari kuri dusuhuza, nanjye ndi kubyumva. Imana ishimwe cyane. Ariko kandi ndi kwibaza Claire, ni gute umuntu ashobora kuba mu bigeragezo, akaba mu bigeragezo, akaba mu ntambara, ariko kandi akagumya agakizwa ntanukweho n'umwotsi? Yitwara gute? Gasubiremo kantu ugasubizemo neza kugira ngo abantu babyumve. Ushatse kumva, yego, Mwuka Wera ashinzwe iki?
nta kindi ashinzwe ni ukuduha imbaraga no kudukomeza. asante. Nakunze kuvuga kano kantu cyangwa se iri jambo, wikwishimira kubaho nk'uko umuturanyi wawe wabayeho, sibyo? Banza umenye ngo se ngewe Claire mpagaze gute, ese ndi guca mu kihe kigeragezo. Haleluya. Ubanza usobanukirwe umenye ngo mbese haleluya mpagaze gute, ese Imana yaba ikigikiye. Imana ishimwe. Numara kumenya ibyo ngibyo, haleluya, wemerere Mwuka Wera w'Imana. Naba ari ikijumba wemera ukirye, ubwira Imana ngo ndagushimye kubw'ikijumba ugize gute umpaye. Niba ari icyo umugabo agukubise, haleluya, ntabwo twagira amahirwe yo kuza kuri kamera, nshobora kuza nkahita mbona umuntu ati yewe mukozi w'Imana gutya na gutya, ugasanga jado wanshatse cyangwa se umugabo wanshatse, haleluya. Ndiko byumva. Hari izindi keya mbonye uriya atamperezaga, ugasanga nyamara ni Satani itumye wa muntu cyangwa se uciye muri wa muntu kugira ngo azagire gute akurwanye muri cya kigeragezo. Uri kuva neza? Rero we wabibona ugatangira guhita ureba wa wundi ukamubona nkaho nta kintu amaze, ugashaka kujya kurya ibyinshi nyamara bigize gute byotsa amatama cyangwa se bitwika amatama. Bivuze iki rero nepo? Mwuka Wera w'Imana icyo ashinzwe no kutuyobora. Wambaza ati se Mwuka Wera abantu bose niko bamufite? Mwuka Wera abantu bose niko bamugenda? Mwuka Wera w'Imana ntago ari kungu abantu tuvuga indimi tukuzura Mwuka Wera tukaguruka tukagiye ibicu. Burya Mwuka Wera, haleluya, ni ukwangisha icyaha n'igisa nacyo. Imana ishimwe. Mwuka Wera ni wa wundi mbona ngiye kugambanira nepo, mwumva arambwiye mu mutima urandeti hoya wikora ibingibi. Uwo ni Mwuka Wera. Rero niwe warake Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, Mwuka Wera uramufite. Ntago ari ngombwa ngo uhagarare cyangwa se uvuge nk'uko ndi kuvuga, nta nubwo ari ngombwa ngo uhagarare mu itorero uvuge nk'uko pastor runaka arimo aravuga, ahubwo Mwuka Wera ukurimo ni ukwangisha icyaha n'igisa nacyo. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Yobu niyo wigize kuvuga ngo gucyanga kwanyenda gukomeje ntago nzigera nkurekura, kandi ntago umutima wanjye uzigera ushinja ikibi nkiriho. Abantu nibakomeze ndumva ikivuzo twagira buri wese nashaka Umwuka Wera. Umuntu wese nashaka Mwuka Wera. Uko icyo numvishe cyo nuko intwaro ari Umwuka Wera. Kuko umuntu ufite Mwuka Wera w'Imana nyakuri, akaba afite Mwuka Wera w'Imana nyakuri, arayoboye. Ufite uwo mwuka, haleluya, w'Imana nyakuri arayoboye, yaba ari mu itorero arayoboye, yaba ari muri karitsiye atuyemo, ufite Mwuka Wera w'Imana nyakuri. Kuko Mwuka Wera w'Imana nyakuri ahantu wageze ntago abantu bigira ibyigenge, bayoborwa na Mwuka Wera. Ufite Mwuka Wera w'Imana, nase buri ugira ngo kiragiye cya Yosefu kwa muka Potifari, haleluya, iyaba adafite Mwuka Wera w'Imana ugira ngo ari gucika hariya hantu. Uzi kuriya mugore yageze agafatira n'umwambaro wiwe, ariko ndaravuga tuko byagenda kose kubera Mwuka Wera w'Imana undi, haleluya. Nubwo asigaranye ibihamya ariko ndakomeza ngira gute ingene barokore muri iyi minsi ya none. Satani arimo arareberaho agahita afata kantu ka mbere ntarakizwa cyangwa se ntarakomera mu mwuka, agahita kazana kugira ngo kubite wa wundi waruri mu mwuka ari kubwiriza abantu. Satani akarebera kuri cya kimenyetso cya kera, haleluya, akaza kucyuriramo kugira ngo imbaraga z'abera zibgire gute zimenagure. Ariko niyambuyemo haravuga ngo uko byagenda kose nushaka usigarana uwo mwambaro, haleluya. Ndabizi neza ko Imana yitegereza mu mutima izandenganura. Imana ishimwe. Muka Potifari yari afite ibihamya, afite n'ibimenyetso byuko yagaragaza ko uriya musore bagize gute koko yamufashe, ariko ndaravuga ngo uko byagenda kose nubwo byanuka ndabizi ko Imana iribize kugira gute igasohora, haleluya, icyo yavuze mu buzima bwiwe. Imana ishimwe. Bivuze iki rero? Deka abantu bashyushye, abantu bavuga icyambere wowe uhagararanye n'Imana. Ibyo bari kuvuga urumva nta ruhare ubifitemo. Bivuze iki rero? Irabizi ko Claire yacishije mu kigeragezo, izi ko nzakivamo. Abantu ikibabuze ni ukwihangana no kurindira, ariko ni n'urindira ukihangana, Imana ije gutambukana nawe. Niba ufite Mwuka Wera w'Imana nyakuri, haleluya, ukaba umufite agendana nawe, si ngombwa ingabo nyinshi inyuma yawe, si ngombwa n'abakoma amashyi benshi imbere yawe. Icyambere niko Mwuka Wera w'Imana ari muri wowe. Imana iduhana umugisha. Amen. Haleluya, haleluya. Shaka kwibaza ngo ese imfatiro zasenywe, umukiranutsi yakora iki? Muri no minsi tuba turimo uraje ukinsubize, turi mu gihe ujya kubona kubona niba ndavuga ngo abitwa abakozi Imana basa nka bari ku munzani. Imana ikujya ko umunzani wabo ibiro
iri gupima ibiro byabo hejuru hasi mwene so nuko urwanyije mwene so y'amateka ari kutubwira ngo ya kera niwe yazanije kuyagukubitisha kandi mukora umurimo w'Imana kimwe murahanura kimwe muvuga Imana kimwe se muvuga ko muri abakozi y'Imana ni uri gukubita mbese muri gupimwa na bene so kandi gutyo reka nkusubiza aho hantu uracyafite byinshi byo kuvuga n'iki kiganiro nge mfite message z'umuntu Imana yampayeho uri kumva neza reka umukiranutsi w'Imana haleluya nta kindi azabeshwaho no kwizera no gusenga nshuti yanjye nutakaza ikintu bita kwizera no gusenga Satani azaba yagufasha impamvu nari mvuze kuri kano kantu ka muka Potifari yego nuri uyu muntu w'Imana cyangwa se umukozi w'Imana Yosefu Imana ishimwe haleluya bisharishije niyereko cyangwa se ubutumwa Imana yampaye nta kintu bitwaye haleluya bivuze iki rero nta kindi Satani arimo arashaka za ntege nke wagize kera utarakiza cyangwa se utarakomera mu gakiza uri kumva neza Satani akavuga ati kirera ninza na kakantu kwa kundi yagendaga mbere haleluya arahitagwa nibabwirizaga abantu 200 bakava mu bya ninkamukubita tayari ntago ari bwongere kuza guhamya Imana ishimwe mbonereho no kubabwira ngo mwabantu mube maso musenge kuko muri bo muratakwa ngaho nge na runaka twahuje umutima tugahuza imbaraga Satani ari guhita ashaka za ntege nke ya kirere yagize kera haleluya agahita azizana kuri kamera kugira ngo abantu b'Imana baguhumuka icyo niyo kirere Satani ahagazemo kugira ngo abantu b'Imana bahere mu rungabangabo no etaya kugira ngo abantu nibajijuke kugira ngo abantu nibakire ukuri bakomeza ahubwo bari mu matika adashira Imana yambwiye ngo nimumenye amayeri ya Satani baraga za eliminate zirahari kandi zifite ubwenge ndetse bamwe zirimo ziranabarusha n'imbaraga none kutaya BNR ngo kubera iki nibizi imbaraga zifite ubwenge kuki abana b'Imana mudahumuka nawe ngo mugire ubwenge bw'Imana ubwenge Imana yabahaye n'ubwi kuki muri kwishimira ibyago bya runaka muri imitsi nkuri hitinze ni ya grace abantu babishyushya bo rwose ibintu bya kandi Imana yambwiye ngo nama yari ya Satani kugira ngo abari bari kubohoka nyamara nibongere kubohoka nakubwira wowe mukozi Imana muntu w'Imana munyamasengesho muhanuzi muvuga butumwa mushumba ntago Uwiteka araza niba mutagize ubwenge yigize ikoresha amavubi niba mutagize ubwenge ifite intwaro nyinshi igiye kugira gute gukoresha nimutagira ubwenge ngo muhumuke ahubwo dufatane mu maboko muzamure nanjye uzamure mugiye kureba akagiye kuba haleluya niba mwanze guhuza amashyari inzangana akaba ari byo mushyira imbere k'itorero rigiye kuba rimwe biragenda bite uzicarana n'umugaturika ese uzicarana n'umudive ese uzaguma ku cyubahiro ngo ngende umwadeperi uzaguma ku cyubahiro ngo ngende umugosheni kandi itorero rigiye kuba rimwe ngo nimuhumuke haleluya nane kutaya BNR nimuhumuke yemwe mwabantu b'Imana ese ngo mwari mwabona abarozi babiri bajya ku musozi ngo basubiranemo ngo avuge ngo ninjye waroze ahubwo muhagaze ku matitire ngo ninjye wahanuye ibi birasohora ubundi si urahanurura Yesu urasohoza uri Imana wowe uri mikoro urarangurura Uwiteka agakora icyo akagombye kugira gute gukora nimureke duhuze imbaraga pana kuza kureba ku ntege nkeya za kirere yagize kiriya gihe Imana ishimwe kuko Satani ngafite strategy zo kugira ngo abarwane ariko iyo mwakagira ubwenge mukabona iki kintu cyaba cyo gufunga insengero mukavuga ngo none reka twiyambure imwambaro w'ububishop runaka twiyambure umwambaro ngo nge muvuga butumwa ntago mwibuka igihe kimwe Eliya n'abahanuzi bagwa ariko byamugendekeye none se ntago yabishe byageze urwandiko rw'umugore umwe haleluya rwamuteye ubwoba arirukanka akayibagirwa ko yishe abahanuzi magana ngahe haleluya rero bivuze iki haleluya mukiranutsi w'Imana nubwo yahura n'inzara hagarara dusengera igihugu
dusengera itorero muri rusange. Imana ishimwe kuko ntubyanga. Irafite ibihumbi 7 bitarapfukamira Bayali, sinzareka kubivuga. Izahagurutsa n'umwana muto wavutse azavuga ubutumwa. Ariko mureke ibintu by'inda nini byo kwangana inzangano zo mu mitima yanyu, kuko Uwiteka araje kandi aje gusoza ibyo yavuze. Yambwiye ngo kuki muri gufunga insengero ngo abantu nibutambuka. Ariko ubundi Imana idutabarire po. Yego urakoze cyane kandi igice cyacu cya mbere turi ndabona iminota yacyo igeze, tugiye kwinjira mu gice cya kabiri. Ariko hari akantu wavuze ngo hagiye kuba idini rimwe, wavuze itorero ariko n'umusheri nk'idini warashatse kuvuga. Ibi bintu ni Imana biguhishuriye? Nepo turasenga nshuti yanjye, turasenga kandi nakubwiye ngo nubwo utakwemerwa n'abantu bangahe, umuntu umwe wenyine uri kumva kandi ari gufashwa, sibyo? Ari kumva icyo umwuka arimo aragira gute, arimo arabwira itorero ryose muri rusange. Imana yambwiye ngo mbabwire ngo ibi bintu abantu bigize ngahagaze ku cyubahiro ngo runaka, ngo n'izindi zirafungwa, ariko ubundi ibyo mubikura hehe? Uwiteka aracyari gukora umukwabo. Ngo mu gihe rero mu gihe ari gukora umukwabo, abantu bakagombye kwambara ibigunira bagahuza umutima, ariko bamwe mu barashaka uburyo babona amafaranga bagaca ku ruhande bakongera bagafungurirwa. Ibyo ni ibintu bihari mu buryo bw'umwuka. Bivuze iki rero? Aya matitire mwihaye mushake mwiyambura uwo mwambaro mushyire hasi, ahubwo abasenga bagire gute basenge, abegera Imana bagire gute begera Imana, baririra Imana. Imana ishimwe. Niba wibuka igihe kimwe ngo abayuda ubwo bari basabirijwe n'uriya mugabo bita Hamani, haleluya, ngo icyo gihe Esteri yari yarabaye umwamikazi, ngo ariko agiye muri icyo gihugu ngo Moridekayi akajya mutumaho, ariko Esiteri aza kuzura mwuka wera w'Imana, ngo arababwira ngo nibakora amasengesho y'iminsi ngahe 3, haleluya. Ariko bwa mbere ataramubwira ngo Moridekayi aramutumyeho ijambo rikomeye, aramubwira ngo niwiyicarira ngo nutuza ukicara cyangwa se ugatuza nyine mu gihe gisa nk'iki, nta kizaboza abayuda kugira gute gutabarwa bakoroherwa. Nawe rero wahamagawe n'Uwiteka, ntiwicecekera rwose, ntutakira ubwoko bw'Imana, haleluya. Nta kizabuza abayuda kugira gute gutabarwa. Amen. Ntago ari ngombwa, haleluya, ntago ari ngombwa kwishimira ibyago bya mugenzi wawe. Aka kanya kirendaza guhigwa na Satani, ariko ntumamagarira Imana, haleluya, ndaza kugenda mu murongo muzima. Imana ishimwe. Aka kanya wowe runaka uraza guhigwa na, kuko aka kanya hagiye kujyaho runaka, ejo ni runaka. Imana ishimwe. Kuko Satani yazanye ingabo nyinshi kugira ngo zize zitumane abantu b'Imana bagongana. Rero nabwira ngo muve kwa matitire, niko Imana yambwiye Nepo, bave kwa matitire, ahubwo duhuze umutima dusenge. Kuko yakubwira ngo ndi umwangirikani, ndi umugosheni, ndi umweperi, ndi umuradeperi, ibyo bigiye kugira gute kugira iherezo. Imana duhana n'umugisha. Reka tugushimire ku bisobanuro byiza duhaye n'ubutumwa butambukijemo. Twinjije mu gice cyacu cya kabiri cy'ubutumwa nyir'ubwite Imana yashyize ku mutima wawe. Turarikiye abantu kugira ngo mwese muze mukurikire ubutumwa Imana ishimye kunyuza muri Claire uyu munsi. Ifunguro ryacu ritunga ubugingo bw'uyu munsi, Imana ishimye ko irinyuza muri Claire. Katumuhe rero umwanya atugeze ubutumwa, aramanza asenga Imana, ubundi uko umwuka agiye kumuyobora aragenda uko nguko. Mana data wa twese uri mu ijuru, urera kandi urakiranuka, icyubahiro cyawe nta numwe muzagisangira. Haleluya. Uko warurikera n'isaha ni kuri, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Ndagushimye ku mugaragu wawe Claire wongeye kunyemerera mwicara ahangaha. Nyemerera Kristo mwiza, imitima y'abantu cyangwa se abateze amatwi iki kiganiro cyangwa ubutumwa, ubahe kuva mu byaha, ubahe kugendera mu murimo wawe, ubahe kugendera mu murongo, mu izina rya Yesu. Unyemerere kandi kubayobora, haleluya, kuko ijambo rabanga bayoborwa n'umwuka, abo nibo bana b'Imana. Nyemerera Kristo mwiza kubw'ubu butumwa, abari babaswe n'ibyaha bagira aho bava, abari babaswe n'ubujiji unyemerera ubahe ubwenge mvajuru, mu izina rya Yesu. Amaboko y'Imana, haleluya, hagira aho abakura, hagira aho abatereka. Nanjye nicaye kuri kamera ndahamagara Imana, Umwana ndetse n'Umwuka wera kugira ngo bize bikorane nanjye. Akanwa kanjye nge kirere kabure, ahubwo Uwiteka azakorere muri njyewe, haleluya. Unyemerere Mwuka wera w'Imana, abari bafite uburwayi bagitangira kureba kino kiganiro batangire gukira, abari barabaswe n'ibyaha runaka bagitangira kureba kino kiganiro, Uwiteka we ukubite za karande zibajyana mu byaha, mu
mu izina rya Yesu no etaya biene edraya tuta ene etango. Hallelujah. Abumvaga ko bagiye gusohoka mu mago yabo bari babuze icyerekezo bakireba kino kiganiro Mwuka Wera w'Imana hagenda wongera bicaze mu ngo zabo. Haleluya. Abumvaga kabana babuze ubwenge bakimara kureba kino kiganiro Mwuka Wera w'Imana agenda atanga ubwenge. Ndagushimye kuje gukorana nanjye, ndagushimye kuje kunshyigikira. Nitege kuganze Mwuka Wera w'Imana abari kugwira hano hantu. Turagushimye ubutumwa Mwami Imana buzenguruka amahanga mu izina rya Yesu, butuma umuntu wari wese ahindukira kandi yongera gukorere kandi yongera baturwe nawe. Ndagushimye kubyumvise kandi uje gukora ni mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Yego. Karibu. Muri ndarembye ngo gigihe narindi mu mashyamba giye kuribwa n'intare, umwami Yesu niwe wantabaye, ndashima Imana yankuye aho hantu. Igihe narindi mu mashyamba giye kuribwa n'intare, umwami Yesu niwe wantabaye, ndashima Imana yankuye aho hantu. Haleluya. Igihe narindi mu mashyamba Yego. ngiye kuribwa n'intare ndetse za Nyasami, urahita ukurura intare yari kwasami. Haleluya. Mu ishyamba birashoboka ko wari uhagaze mu nzitane y'ibya. Haleluya. Ariko Yesu ahageze arangije arakurokora gukura aho hantu. Nanjye rero hari aho Yesu yankuye. Hita wibuka n'ahantu Imana agize gute yagukuye. Imana ishimwe. Reka dusaba umukozi w'Imana Nepo mbere yo gutambutsa message mbanze mvuge ijambo rya nyiri ijambo. Arangira muri Zaburi ya 50 murongo wa 16. Zaburi ya 50. Yego, murongo wa 16. Uragera kuri 21. Zaburi ya 50 tureka kuri 15 kugeza kuri 21. Tureka kuri 16. Yego. Yego. 16. Ariko umunyabyaha Imana iramubaza iti, wiruhiriza iki kuvuga amategeko yanjye ugashyira isezerano ryanjye mu kanwa kawe? Ubwo uri inyanga guhanwa ukirenza amagambo yanjye, ukubonye umujura wishimira kubana nawe kandi ufatanya n'abasambanyi, ushyira ibibi mu kanwa kawe, ururimi rwawe rukari mu buriganya, wicara uvuga nabi mwene so, ubeshyera mwene nyoko. 21. Ibyo urabikora nka kwihorera ukibwira yuko mpanywe nawe rwose, ariko nzaguhana mbishyira imbere y'amaso yawe uko bikurikirana. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Zanyamagambo araza kukubaka wowe bitewe nuko ushaka kuryoherwa. Reka nsabe umukozi w'Imana tugendaneho gatoya, nyasobanureho gatoya, ubundi nyaganti yaganeho gato ntange message. Imana yo mwijira dushyigikira ndabizi neza. Ngo ariko umunyabyaha Imana iramubaza iti, wiruhiriza iki kuvuga amategeko yanjye? Mani tugirire neza. Bashyisezerano ryanjye mu kanwa kawe. Birakuba uri muri ruhiriza iki? Namaze nkimara kubona Imana itangira gufunga isengero, nagize umwete ndasenga mbaza Imana ngo se Mana ni ukubera iki ibintu bigenze gutya? Mana irambwira ngo abantu biyambitse ishusho ntago ari bose nshuti yanjye, ntago ari bose. Bakunda kuvuga ngo umukobwa umwe abumwe agatukisha bose. Sibyo, ntago ari bose. Ngiye kubona mbona abantu baba pastor cyangwa se aba bishop cyangwa se abashumba bihaye amatitire ngo yo gukoresha za deliverance. Imana inyereka ahantu mu biro, inyereka ibintu biberamo, harimo n'abafite uburiri nshuti yanjye. Inyereka ibintu biberamo aho ngaho, irambwira ngo nta kindi baranyimuye ahubwo bo baragaburira imibiri yabo. Rikumva neza. Ngiriye ko mbone bagore bacimo barataka barira, ariko bakabura umuntu wagira gute wabatabara. Kuko ni gute se nagenda avuga ngo runaka yansambagije kandi wari ubizi ko ari umunyamasengesho? Mana irambwira ngo harimo n'abantu benshi bagiye bakora ikindi bagakora gutyo bagasambana bakajya gukuramo iki izo nda batewe mu ubwo buryo, kubera ko nta bazabona ukuntu babwira abagabo babo ngo twasabye gukiza. Nyamara bazitewe n'abandi biyitirira iki izina ry'Imana. Mana irambwira ngo irababaye kuko abantu benshi bagiye biyambika izi mpu. Rikumva? Mana
Imana irambwira ngo nta kindi bakora, bahagaze nyine ku icyo cyubahiro. Impinja nyinshi zirarira bitewe n'iki? Nako kaga nibyo bintu bagiye bakorera mu rwihisho. Imana irambwira ngo yagiye batumaho intumwa nyinshi ngo zigende zigire gute zibaburire, ariko abenshi ntibumva, ndetse bamwe bagerageza no guhagarika bamwe bavugaga iby'Imana, babima ijambo ahubwo bashyira imbere abo bahuje imikorere. Imana irambwira ngo mbabwire ngo nakataraza kagiye kuza kuri ku bantu nk'abo ngabo bagiye bakora ayo mabi. Bamwe bagiye kugenda babura ubugabo bwabo, abandi bagiye guhura n'ibya ngo mwagiye mubikora kenshi mukajya mugira ngo Uwiteka azagera gute azabihorera, ariko Uwiteka abonye akamenyera, abonye ibyo mukora. Ntago ari ugufunga gusa, kuko n'ubusanzwe n'ubundi Imana ibajeho. Icyo koze ngo nimugira gute, nimugira ubwenge mukongera mukagarura umutima, kuko Imana ari umubyeyi, ngo mukaca bugufi mugasenga mugahamagara Imana. Imana irazigire gute ibumvire kandi babarire. Ngo ikindi mwashyize imbere amaturo, mwirengagiza ko hari n'abantu nyamara babuze icyo kurya. Umuntu yaguhamagara ngo musengere, ugahita umbwira ngo urabanza ugire gute utange ituro cyangwa se utange igitambo. Imana irambwira ngo ni iki mwayiburanye, wakoreye Imana uburiki. Imana ishimwe ngo kuki cyubahiro yabahaye mwakibyaje indamu, ngo ni kuki ugenda mu modoka ihenze, ariko nyamara mu rusengero ugasanga ahantu wicaye ntago hasukuye. Ese ngo ni iki Imana itari yarabakoreye? Imana ishimwe. Imana irambwira ngo mbabwire ngo yagiye ibatumaho kenshi, ibatumaho pe, kandi ikabatumaho abakecuru mu rusengero, ariko mukabarebera ku gihagararo, kandi ikabatumaho abandi bisuzugurwa batamenye batazwi, mukabasuzugura ngo ibyo bavuga ntago ari Imana bagize gute yabatuma. Nubwo hagaritse insengero, oya birashoboka ko yazahagarika mugakomeza mugenda mukora, kuko amaterambere yagize gute yaraje, ariko Uwiteka batagiye guhindukirira, ibyago n'ubundi birabaziye mu ngo zanyu. Bivuze ikire nago Uwiteka umugambi uhagaze kano kanya, ahubwo uracyakomeje. Mwebwe muzi ko ari ibingibi bikomeye cyangwa se yakoze hoya no mu ngo zanyu Imana ngo itarahagera, ariko uza kumva ngakumvira. Niyo mpamvu itubwiye amagambo y'Imana, wiruhiriza iki? Yego nepo mfasha wo kabyaro turagabanuye umugisha. Yego katuharebe dukomeze bari navuyeyo. Kadukomeze dusome mu izina rya Yesu Kristo. 16 haravuze ngo ariko umunyabyaha Imana iramubaza iti wiruhiriza iki kuvuga amategeko yanjye, yego ugashyira isezerano ryanjye mu kanwa kawe? Iri birakubaza wowe watandukiriye n'umuhamagara Imana yakugize gute yaguhamagara. Wiruhiriza iki? Wiruhiriza iki gushyira amategeko y'Imana mu kanwa kawe, kandi urabizi ibintu ukorera mu ibanga rikomeye abantu batareba. Witwikiriye umwambaro wo gukiranuka, ariko mu ibanga rikomeye akana imbaraga z'iki z'Imana abantu bareba, nyamara uratinya abantu kandi agombye gutinya ijisho ry'iki ry'Imana. Wiruhiriza iki muvandimwe? Wiruhiriza iki yewe brother we? Wiruhiriza iki yewe wiruhiriza iki? Uziko ibintu by'Imana byakuvuyemo. Njyayo y'amagambo Imana impaye kugira ngo nkuzanire nanjye nyihereza. Yego komeza. Ubwo uri inyanga guhanwa ukirengagiza amagambo yanjye. Ubwo uri inyanga guhanwa ukirengagiza amagambo y'Uwiteka Imana yagiye gutumaho, ariko nyamara ukagira gute ugatera umugongo, wirengagiza amagambo y'uwagutumyeho ari Uwiteka. Yego ukubonye umujura wishimira kubana nawe kandi ufatanya n'abasambanyi. Ukubonye umujura, haleluya, wowe urashaka kugira ngo ubane nawe kandi ugashaka gufatanya n'abasambanyi. Ntabwo uri kubwira uwo muntu, birashoboka nyamara bitewe n'icyo Uwiteka yaragushyizemo wamusengera akava muri izo karande z'ubusambanyi, ariko uri muramushyigikira mu mafuti, uri muramushyigikira mu ngeso mbi, uri muri ruhiriza iki? Kuba turabiriya ngo nzakagendana ariko idafite intego imaze iki? Wiruhiriza iki? Yego ushyira ibibi mu kanwa kawe we, ururimi rwawe rukarema uburiganya. Bana muri wowe ushyira ibi muri wowe, haleluya, mu kanwa kawe, haleluya, ururimi rwawe rukarema uburiganya. Ururimi rwawe rurimo rurarema uburiganya, ugasanga uje imbere ya kamera ugiye kubeshya ngo ibyago runaka byakuze cyangwa se bimeze gutya, haleluya.
uburiganya nta bundi nibwo buba mu kanwa kawe. Uri muri ruhiriza iki? Wakwera ukajya kwibyinira mu tubari, wakweruye ukajya kuba nk'uko abandi nuko nyine abo ngabo banze kumvira babayeho. Waretse kubesha urimo urabesha abantu, ariko Uwiteka uri mu gihugu cyo mu ijuru arimo arakureba kandi aje gushyira ku mugaragaro ibyo byose uko biri. Yego, wicara uvuga nabi mwene so, ubeshyera mwene nyoko. Wicara uvuga nabi mwene so muri Kristo, urimo urashaka intege nkeya ziwe, kuko wamaze kugira gute umwimerere w'agakiza. Urimo urashaka kugira ngo usebye bene so, kugira ngo nabo ubashyireho icyasha. Nyamara uko bavugaga iby'Imana bagihagaze mu kuri kw'ijambo, kuko uzi ko wamaze gutakaza umwimerere w'agakiza. Urimo uragira ngo urimo urashaka kugira ngo mwene so nawe bamushyira mu gatebo kimwe nawe. Yewe warekeye aho ngaho, warekeye aho ngaho. Niba kandi koko haleluya Imana ikigufitiye impuhwe, wagaruka Uwiteka akakugirira ibambe. Yego, ibyo urabikora nka kwihorera, ukibwira yuko mpanywe nawe rwose. Ibyo ngibyo urimo urabikora ikakwihorera, ukagira ngo Uwiteka agize gute ahanywe nawe rwose, kubera ko wabesheye pasiteri runaka, wabesheye mama pasiteri runaka, wabesheye umuvugabutumwa runaka. Ibintu biraguhira, ariko umva nkubwiza ukuri, hari ibintu bitagira gute bidahira kimwe, kuko ubesheye ni umunyamasengesho. Ubesheye azi gukora, aracyakora amasengesho y'iminsi 7. Hoya, ubesheye ntago we yicaye. Imana ishimwe. Wa wundi waramubeshye ari mu ntege nke, ibintu biremera. Haleluya, ibintu birafata, ariko uwo ubesheye ntago ibintu bigiye gufata, kubera kuri kubeshera we ni umunyamasengesho, n'umuvugabutumwa aririnda cyane igisa nacyo. Umwe ararimbye ngo bakabona imvura igwa mu mirima ya twese, bakagenda mu modoka, wowe utagira n'igare, imbwa ze zigahaga, wowe imbabura imanitse. Ariko hora ibyacu saha bicira, hari igihe kimwe bizasobanuka byose, abana b'Imana tugahagarara twemye. Imana ishimwe. Birashoboka ko rwose wamaze kubona rwose ibintu wabigezeho, aka kanya inyama ziwako zirashiramo, ugatumiza ifi igashiramo, ugatumiza iz'umubiri. Birashoboka, ariko ibyo ni iby'akanya gatoya. Wa wundi nakubona ya bisi bikaba bimugoye, ariko yubaha Imana, ariko aragenda mu kuri kw'ijambo. Birashoboka ko noneho uwo menyereye ntago amenyerwa. Haleluya, kuko afite umwimerere w'agakiza muri we. Nakubwira ngo garukira aho ngaho, uri muri ruhiriza iki. Yego, ariko nzaguhana mbishyira imbere y'amaso yawe uko bikurikirana. Ariko Uwiteka azaguhana abishyira imbere y'amaso yawe uko bikurikirana. Amena, amena, amen. Uwumvise yageze gute? Yumvise. Imana idutabara. Nabwiwe ngo mbwira abantu ngo strategy ya Satani ni ukugira ngo imbaraga z'abera zigire gute zimenagurwa. Imana ishimwe. Imana imbwira ko uyu mudamu w'umunyamaseshanga se ufite icyumba bita Grace, Imana irambwira ngo nakangwa cyangwa se ntiyumve nibiri kuvugwa, ahubwo yambara imbaraga, kuko Imana imuhagurukije mu gihe gisa nk'iki ngiki. Hari abakozi ba Satani bashinzwe kujya gucukumbura intege nkeya za runaka, nabivuze nkitangira, kugira ngo baze bagire gute bakubite intege, cyangwa se bagukubite hasi ucogore. Imana yambwiye ngo ntuze kwita kuri ibi bintu, cyangwa se cyane ko amakuru ngo warugize gute warunayafite. Ariko Imana irambwira ngo namwe mwabanyabwenge mwe, namwe mwabanyamasengesho, mwafashe umwanya mukagira gute mugasenga, mwafashe umwanya mugahuza umutima, kari strategy Satani azanye aka kanya ngo ni runaka. Haleluya, urimo uravuga iyi saha. Yego, ejo ni wowe nanone kandi Satani azahindukirira, kuko ngo ari kureba babandi Uwiteka ahagaritse ku munara. Mwaravuze ngo mpagarika ku munara wawe Mana, aho ndebuka menya, aho ndebuka nyishimira. Ngo kugira ngo abantu bamwe bari bagiye guhindukira bihana ibyaha, bahugira kuvuga ngo mbese burya na runaka byagenda gute. Ariko ubundi ninde utambaye umwambaro w'urugamba? Ninde? Yemwe mwabanyamakuru, ndababaza nanjye nibaza, nawe nepo mwese murimo, ninde? Kandi abenshi muri n'abanyamasengesho sha, umva ikibabaje,
viyuzi zitumye koko izina ry'Imana ritukwa. Haleluya. Kala sisike. Viyuzi zitumye Paya. izina ry'Imana rijyaho igitutsi. Ku bwanyu ni gute wowe wamenye Imana, uri umunyamasengesho, Imana ikugira neza iguhaye kamera, uri gushaka intege nkeya za mwene wanyu w'umunyamasengesho? Ngo ni iki gitumye muri gushaka intege nkeya za bene wanyu? Ese ubu ni ngombwa koko? Ni ngombwa ko Kirere umwamamaza? Ni kubera iki? Naho mwahuje imbaraga, ni kubera iki? Imana yabagira neza, yarabazamuye, yabahaye za kamera, yahinduye amateka y'ingo zanyu, yarabahinduriye rwose, bamwe yabahinduye abagabo. Ese Imana yije kubashungushura yababuraho agatotsi? Ni iki? Kuki abanyamahanga bari gusakuza namwe mukaba bambere? Uwiteka aramutse agutwikuruye, ese wahagarara wera de? Mana yambwiye ngo dore Satani afite amayeri menshi. Natangiye mbivuga, ari gushaka ubuzima bwa Kirere uko nabayeho, kandi nyamara Kirere uko ahagaze arimo aravugira Imana, ahagaze mu mwanya w'Uwiteka. Ngo kubera iki Satani arimo arabacamo mukajya gushaka intege nkeya, kandi Uwiteka arimo arashaka abantu kugira ngo yongere abagarukeho bundi bushyashya, kugira ngo ineza yiwe yongere ikure abantu mu byaha. Imana ishimwe. Nuko byari bije, Imana irambwira ngo mbwire uyu mudamu kandi n'abandi basagawe, kuko ntabwo ari uyu wenyine Satani azajyaho, n'abandi turahari, kuko Satani nta kindi araje. Nta kibazo mfite. Hari abantu bihaye ngo nugucukumbura. Vuka mu karere ka Muhanga, umurenge ni Cyeza, sibyo? Umudugudu ngira ngo ni Kivumu. bacukumbure. Nta kintu bintwaye ngiye Kirere. Abenshi bazi ku izina ryanjye nitwa Ntanyanda ku Kayibabaje. Haleluya. Ni bacukumbure. Bivuze iki rero? Aka kanya ntaguza ahantu runaka yihane, ariko niba runaka arimo arabwira abagore bakongera bakagandukira abagabo, akongera akabwira urubyiruko rwari rwagiye mu biyobyabwenge bikongera bakagaruka. Imana yambwiye nkubwire wa mugore we, ntuze gucika intege n'abari kugutunga za kamera, kuko nabo ntago babizi niho imbaraga za gishitani ziri gukorera kugira ngo imbaraga zabera zigire gute zimenagurwe. Ngo ariko nyamara bafunze insengero bakagombye guhuza umutima bagapfukama, Uwiteka akongera akabagarukira, ngo ariko birukagiye kwizo nkuru ngo ntizisanzwe, barababeshye. Kuko Uwiteka naje kugira gute? Aje gucukumbura ibyanyu. Aje gucukumbura ibyanyu. Niko Seruna, niko. Ese uriyibagije? Nawe uriyibagije twatuyira twawe n'ingo z'abandi useseramo. No etaya BNE draya tuta ene eta. Uriyibagije nawe Imana igutwikurure. Waratwikuruwe nyamara abantu bamwe barabyumva abandi barongera ntibabyumva. Ariko se ngo Imana igutwikurure kugaragaza uburiwe, igutwikurure. Kuki uri gushaka gutwikurura abanyamasengesho cyane? Ngo Imana izi gutwikurure. Yesu! Imana izi gutwikurure. N'abagore b'abandi urimo uragira gute? Izi gutwikurure. Mama! Kakia! Nana kutaya BNE raya. Tutaye neta. Izi gutwikurure. Garagaze abagore uri gutera amada, kandi bakitirirwa abagabo babo kandi abana atari ababo. Izi gutwikurure yawe runa, izi gutwikurure. No etaya BNE raya tutaye ne etando. Ukomeza gukora ayo mafuti, Uwiteka nengaje kugutwikurura, kandi koko agiye kuzana ibihamya n'ibimenyetso na za dineri zigire gute zipimwe. Amafaranga ararangira nshuti yanjye. Ariko iyo wemereye Mwuka Wera w'Imana, urimo uramenyera ubwoko bw'Uwiteka.
neza muri korari runaka muri ADP Imana yakugiriye neza iguha kamera yaguha abanyamakuru batari bane ndetse insengero zose zo mu Rwanda ugerayo ariko mwabaye mute ngo urabikora nka kwihorera ukagira ngo mpanywe nawe niko Uwiteka avuze nta kibazo nakubwiye ngo ugende nta kintu bintwaye yaravuze ngo utakurusha gusenga hakajya gutera ubwoba utakurusha yewe garase we Imana iraguhamagaye mu gihe gisa nk'iki ngiki ntucike intege kubw'imbaraga za Eliminate zahuje kubw'abanyabwenge b'isi bahuje umutima uri ntucike intege Uwiteka ubiri hejuru abirushije imbaraga amen Imana ishimwe Imana irongera impa message y'umuntu ugiye gutaha Imana idutabara amen ni umuntu wagize umumaro mu gihe cye kandi n'Isirayeli aracyafite umumaro Imana irambwira ngo uyu muntu ntago Imana ishaka umuhombo afite uburwayi agendana muri we ikimenyetso kindi Imana yampaye yambwiye ngo muri iyi minsi uri murabyimbina kumutangaza oya uri murabyimbina bitewe n'icyubahiro cyawe n'ukuri ntago ari ngombwa ngo uri muragera hindika byimbi kongera ikagira gute ikabyimba nyine biragenda bihana nk'ikimenyetso Imana yampaye yambwiye ngo rero uri mu bantu bagiye gutaha yambwiye ngo kuko hari ibyo wakoze Imana ibihagararaho Imana irambwira ngo nkubwire ngo ushaka umunyamasengesho wiyeze kuko uri mu bantu Imana yagize gute yemereye ijuru Imana itugirire neza ukunda kwambara marinette cyangwa se andi maso ibyo tuvuga ngo byo gufasha andi maso uraza kumva ibimenyetso ntanze ufite uburwayi uhorana buri gihe ikindi kimenyetso ngo ubyimba inda Imana rero yambwiye ngo ushaka abanyamasengesho bakwatuze bitewe n'urwego rwawe cyangwa se naho uri ikiciro cyawe nturangiza uyibonera ijuru Imana itugirire neza Imana irongera irambwira ngo abantu nimugira gute abumva bakumvira ni mwambara ibigunira murire muboroge haleluya kandi musangire n'abandi kuko ngo mugeze igihe mumeze nk'abari gusahuranwa umwe avuga ngo mfate undi afate irambwira ngo mbese muzi ko imirimo ari igiye kubambutsa haleluya ngo imirimo niyo igiye kubambutsa muri ngerengera avuga ngo nitugera kuri rwa ruremba bakowa amaraso ya Yesu baziyerekana imbere y'Imana nta kindi kizatuma kuri urwo rurembo ugira gute uhambuka Imana itugirire neza Imana itugirire neza ntiwumva ukumvira yewe nawe uzajya ku biryo byo mu gihugu cyo mu ijuru wateguriwe Imana ishimwe Imana yambwiye ngo nimureke amagambo menshi ngo niyo mwashyize imbere ariko ngo nimugire gute mwambara ibigunira muhuze umutima musenye Imana ije kubatabara ikindi ngo Satani yazaye ikintu bita ubwenge bw'isi uri kuba neza gasanga umuntu afite ubwenge ukagira ngo ni ubwenge bw'Imana ariko ni ubwenge bw'isi Imana yambwiye ngo nimwongere muyegere bahereza ubwenge mvajuru ugiye kugira buno bwenge ni ugiye guca hano imbere Imana ishimwe amen kandi ngo no mu ntore aracyari kwitoranyiriza Imana ishimwe abagiye guhagarara neza ni igihe Uwiteka agize gute aje gutabara intore ze ziri kumutakira ku manywa na nijoro irambwira ngo mbabwire mwa abanyamasengesho nubwo ibyago ari byinshi ubukene bubaye bwinshi ngo nimuhagarare neza Uwiteka aje gusohoza ibyo yavuganye namwe Imana ihabwe icyubahiro irambwira ngo mbabwire ngo nubwo bimeze bityo indwara zo ziracicikanye ziraje atari imwe atari ebyiri atari eshatu nimushaka uburyo Uwiteka yabatera iki urukingo kuko ngafite inkingo yageneye abe ikindi nanone Imana yambwiye ngo waretse kugenda uko runaka yahamagawe utangiye gupfumura amatwi niko wahamagawe utangiye gushaka uko ushaka niko wahamagawe mwene data Imana yambwiye ngo genda uko wahamagawe
urashaka kwambara uko kirere mbere yambaye, uzi amasengesho kirere yaciyemo, uzi kirere amajoro yaraye, uzi imibu yamuriye, uzi ubutayu yanyuzemo, kuki ushaka kwambara nk'uko runaka yambaye? Imana ishimwe. Ngibyo bitumye abantu benshi bahanura amarangamutima kugira ngo agere aho runaka ageze gute ageze, ariko nyamara ntabwo uzi aho runaka yaciye n'ibyo yanyuzemo, ntabwo uzi amabuye yagize gute yamujombye. Haleluya. nta nubwo izi n'amabuye yamukubiswe. Imana yambwiye ngo buri muntu wese n'umuhamagaro nuko yahamagawe. Haleluya. Aguma uko nguko kuko Yesu aje gutabara. Imana itugirire neza. Ngo wibona umudamu runaka hari kubwiriza ngo ushaka kujya kubwiriza nkawe, hoya afite uko yahamagawe. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Haleluya. Nkanjye kirera urugero, navutse mu muryango kurya umuceri, numvaga ko kurya umuceri ibintu rwose. Mu gusenga bazere Imana ikajya mbwira ngo mwana wanjye nzaguhurye. None se murabona nukuri ko Imana ndimo ndarya Yesu yangiriye neza. Amen. Nukuri. Imana ishimwe. Shake nguri nusu y'umuceri, ugura umufuka w'umuceri utereka turarya bimwe. Haleluya. Ni umuceri ndibuze gutogosa nawe uraza, ntabwo uza kufata ngo ukubitire mu ntyuze mu isafuriya imwe. Genda gakeya. Haleluya. Niba ari isukari umufuka uguze nkagura inusu, icyambere aza guteka icyayi nteka ikindi. Amen. Kandi biri mu isezerano. Imana itugirire neza. None kirere Imana isohoje ibyo yavuze, ntangiye gukandagira runaka ukiri hasi. Yambwiye ngo nimureke ubwibone, nimureke ubwibone muhindukire kuko Uwiteka aje gutabara. Uwiteka aje gutabara, ngari uko muri gutwikurura abandi niko namwe Yesu aje kubatwikurura. Imana ibaha umugisha nizo message Kristo yari yampaye. Amen. Imana iguha umugisha, Imana iguha umugisha, Imana iguha umugisha, kandi aho vanye Imana ihasubize. Kuri message y'Imana nta kintu njya ndenzaho, nta na comment njya ndenzaho. Uko umwuka yagutumye niko migenza gutyo, nabwo ntukunguka kuyobora urugendo uko nguko. Tugende no kwita twinjira mu mwanya dusenga Imana. Abumva barumva, habwirwa benshi akumva beneyo, ariko burese niyumva kumva ibyo ubutumwa butambutsa kumva n'ubwawe, icyo gukorora cyize ntago uri umwana, kuko message izi y'abantu bakuru nta mwana n'umwe urimo, kandi ifite izi y'abantu bafite ubwonko buzima, bazi gutekereza, bazi gutandukanya icyiza n'ikibi, bazi gutandukanya urwatsi n'urwo nuko bavuga mu Kinyarwanda. Sijya ko nyamwanga kumva atanje no kubona, ariko biragatsindwa kumva ubutumwa ejo ukarembuka, ejo bikagusohoraho nyamara wumvishe. Kirere Imana igumugisha, imbaraga n'amavuta ntibikakubureho, kandi Imana ikomeze ikwagure ubwigenderera abandi, nawe ntigusige mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Reka tugusabe, birashoboka yuko wari wakwifuza kuguhamagara, cyane cyane ko mu minsi n'isengero zirafunze, abantu bakeneye kwata, abantu bakeneye gukizwa, bakeneye kuva mu byaha. Birashoboka yuko yavuga ati ndumva umutima umpase kugira ngo nkwaturire, nawe ujingira Imana ingarukeho bundi bushyashya. Yaguhamagara kuri telefone, yakubona, birashoboka. Yego, birashoboka kandi ko yavuga ati nyamara mfite icyifuzo, ari ikintu cyananiye kureka, ariko mfashe tugasenga, iki kintu nakireka nkakivamo, nanjye nkaba umukozi w'Imana imana kongera ikantangira amanota mazima. Wowe n'uwa kabiri niwe akaba yavuga ati ndifuza ko naguhamagara ukamfasha muri buno buryo. Birashoboka kandi yuko hari n'umuntu waguhamagara afite n'indi message ashaka kugwana kuko nazo zose ziremeye gutangwa. Reka tugusabe utange nimero ya telefone, nurangiza udusengere Imana. Ni kare. Nimero yanjye ni 078 53 10 311 078 53 10 311. Uri Imana yacu nziza, wambaye icyubahiro no gukomera, nta wakubangije ndetse nta nuzaguheruka. Izina ryawe witwa ndiho. Nyemerera aka kanya Mwami Imana ukora imirimo n'ibitanga. Icyo dukeneye ni ko abantu bava mu irimbukiro, abantu bakakwegera, abantu bakakugana. Mu izina rya Yesu ndasenze ngo Mwuka Wera w'Imana agere kure cyane. Mu izina rya Yesu abari bafite ibibazo, Mwuka Wera w'Imana agenda agereyo. Abari bafite intambara, Mwuka Wera w'Imana agereyo. Abari bafite haleluya babuze ibisiringiro, batakaje amahirwe, Mwuka Wera w'Imana agereyo. Ndagushimye mukunzi mwiza, kugeza ugakora imirimo n'ibitangaza. Ngaho
gutegeka uganze nanjye mbisabye n'izina rya Yesu. amen amen.